Haleluya. Haleluya. Ndishimye kuba hano. Nishimiye kuba imbere yanyu mwese. Amazina ni Hirwa Beni Kristala, ndi umunyarwanda kazi mu mujyi wa Kigali. Nsengera muri ADEPR Nyarugenge mu ishuri ry'abana ryo ku cyumweru, ndi umudiyakoni mu ishuri ry'abana ryo ku cyumweru, nkaba ndi umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Imana iduhane umugisha, ndabakunda. Rero muri iyi minsi hari ijambo riri gufasha umuryango, riri muri Zaburi 126 umurongo wa gatatu. Zaburi 126 umurongo wa gatatu haranditse ngo: Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Uwiteka yadukoreye ibikomeye byinshi, turishimye. Twishimiye ibyo yadukoreye, kuba tukiriho, kuba nta kibazo dufite, tukaba tuza mu nzu y'Imana tukiri bazima. Ni ishimwe, ni ugushimira Imana ibikomeye yakoze. Ndabakunda. Reka nsabe umushumba asengere papa ku ijambo ry'Imana tugiye kumva kuri uyu mwanya. Akoze cyane. Nitwa Hirwa Beni Kristala. Nk'uko umushumba bivuze, arambwiye ngo ababyeyi mbatumire baze bivuge. Gahunda zikomeze, ndabakunda. Nitwa Singira Nkaho Boniface, ni papa Beni. Haleluya. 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 Nitwa Jean d'Arc Mbarushimana. Uyu ni Beni, uriya ni umutware wanjye. Dukunda gukorera Imana. Shimye Imana ko nabazanye. Ariko Beni, okay, reka tuwakomera amashyi. Dukoresha indimi ebyiri. Forgive us, you are going to use two languages. Kubera ko iri shimwe turumva dushaka kurisangiza isi. Because we want to share this thankful thing to all of you all. Imana yadukoreye ibintu bikomeye. God did very great things to us. Ku kwezi kwa gatanu dufite ishimwe. In this May we have a thankful thing to share with you. Kujuje imyaka 12 Imana idukoreye ubukwe. We have 12 years together. Beni nawe yujuje 11. And Benny has 11 years old. Mu kwezi kwa gatanu. In this May. Kuki Mr. Tubiba ngombwa ko mushaka ndamubona. Amperekeje tugeze Nyabugogo, ashyira kuri ono Telecom arambwira ngo uraguruka saa 4 ngiye gusigara nshaka ubuzima i Kigali. Mpagaze kuri ono Telecom na FTK telefoni ka Motorola naringa afite mu mufuka. Igihe bisi je babyigana burira nuriye telefone bayikuramo, bateriyamo igipopi cy'abana cy'igitelefone. None akora ku mufuka nkumva mfite telefone. Tugeze Inyanza kwa Haji bavamo ngo bajye kugura amata. Nanjye nterekana telefone abanyakigali mbabwire ko tugeze aho bita kwa Haji. Nkuyemo mbona ikintu cy'ubururu, nkoze ku matushi numva ngo tiririri. Funguye inyuma sanga amabuye y'iradiyo. Ese nzaba i Kigali. Mbwira madamu nuteka ubugari n'inyama zirye nzihage. Arambwira ati: Chantal, umukozi wacu azi guteka ubugari, ndateka isosi. Ajya mu gikoni ateka inyama saa moya n'igice, abwira Chantal ati: nawe teka ubugari. Aza muri saro. Chantal amaze guteka ubugari abuzanye muri saro, ateretse ku meza. Asubiye mu gikoni asanga isafuriya n'inyama byose babitwaye. Ndababwira ko Kigali narayitinyaga ku rwego rukomeye. Aratinda, atinze mbwira madamu nise ko atari kuzana iyo sosi vuba. Arabona turabigenza, turamuhamagara ati: Chantal, kutinda wabaye iki? Ati: nazibuze. Inyizi? Ati: n'isafuriya byose babitwaye. Ntinya Kigali maze imyaka nshaka kubabwira ibintu Imana ikora biratangaje. Muri 2008 naje kwigisha Nyagatovu munsi ya gare ya Kimironko, mvuye igisenyi, nambaraga ishati y'umukara ifite ikora ry'umutuku, nahawe n'umupasiteri witwa Claude, yayiguze igoma bantumira mu giterane Nyagatovu, ndaza nigisha, mpahurira n'Umurundi. Maze kwigisha aravuga ngo: uvuga amagambo meza, uzaze kwigisha i Burundi. Ntinzaza. Arambwira ngo: ariko i Burundi ntiwajya ku gatuti k'iwacu utambaye ikote. Ntaryo nagiraga. Maboko afashe amakote yacu ayarekure. Mu gitondo ndavuga ngo: ndasaba pasiteri wa Nyagatovu ikote. Ndyamye nijoro ndarota, umuntu ukomeye aransura, arambwira ngo: ntusabe, nzakwambika. Njya kwigisha igisagara Save. Maze kwigisha
abakristo babwira pasteur ngo uriya muntu ntaduhe nimero ye mwiteraniro pasteur yambwira ngo watanga nimero ntanga nimero nditahira ngeze itumba ndyamye nijoro mbona nimero irampamagaye umuntu ambwira ngo numutayeri ndodera mu cyarabu ibutare mu gitondo zinduka kuri atelede kutire tuvugane mu gitondo ngiyayo ngezeyo arambwira ngo umuntu yampaye nimero yawe yambujije kukubwira uwo ari we yambwiye ngo nugera hano mwibitambaro biri hano uhitemo igitambaro wadoda mikote kubera ubwoba no guhuzagurika n'ubuturage nahisemo igitambaro cy'umweru umweru ndavuga ngo uzandodere mu iki gitambaro andodere ikote ry'umweru ni pataro y'umweru hari kuwa gatanu utahanjya kurireba ku cyumweru uza kwihisha kuri ADPR mu gatenga nzanambaye ikote ry'umweru bari bakoze finisaje y'amakaro y'umweru mpagaze kuri ya makaro narya kote ukagira ngo ni design bakoze ndangije maze icyumweru kimwe ndavuga nti kibirundi bantumiye kandi wo dansa kabarambweho nta ugiye burundi afite ikote ko mbonye ikote wagiye burundi ndamuhamagara nti ikote nararibonye ati tegura ufite passport urese passe ndayigira fata ikote ryanjye n'ishati ifite ikote ry'umutuku nayo ari umukara ngiye burundi ufite ikote rimwe n'ishati y'umukara banyakirira muri sokariti barambwira ngo watumiwe n'icyo bita umoneri ni ibigo by'igisirikare n'igipolisi urajye ubwiriza mu gipolisi n'igisirikare kandi urajye ubwiriza ku manywa n'ijoro nijoro ndabwiriza ku munsi wa mbere ku wa kabiri ndabwiriza barambwira ngo uzajya mu ngagara muri sisi nijoro nkambara ipataro n'ishati ikoti nkarisiga ku munsi wa gatatu rya koti ryari ryabaye shokora ryahindanye utamenye uko rimeze bigeze ku wa gatandatu umusirikare uvuye Somalia witwa Claude araza arambwira ngo mugabo uri kutwigisha neza none ko nshaka gukorera umugisha wareka nkawukorera nti nuwuhe kumbi yabonye ko ikoti nambaye ariko Yohana yaranditse mu byahishowe aravuga ngo abantu bafite amaso ariko ntibabona nano kwirirwa batunegura gusa arangije yari yanyujije mirisha arambwira ngo mukozi wema ko mvuye Somalia vuba ko hari igitambaro nazanye zago dodesha mikoti ya mariage wanyemera kudodeshereza ikoti ukambabarira ukazajya mu buyenzi kubwiriza wambaye ikoti itaririya anjyana muri ville Bujumbura bandodera ikoti ya chocolat experience byari ndarayifata ajya kurihanaguza ku cyumweru njya mu buyenzi nambaye ikoti ya chocolat ndigisha maze kwigisha umushumba aravuga ngo uburyo uti kutubwira ubutumwa uramara ikindi cyumweru niko nabonye irindi kote nishaka amare bibiri noneho mara ikindi cyumweru ndabwiriza ku cyumweru ndahitwa mu gipara ndataha ku wa mbere maze kwigisha dusohotse hanze umuntu araza arandamutsa muremure w'umugabo arambwira ngo nitwa Pasi burya ku manywa na nijoro wigishaga turi kumwe umutima wanjye waguwe neza ko nshaka ko kwambika imyenda wakambara ukumva uranyuzwe ni imyenda imeze gute turi ku ijambo rivuga ngo Bowazi ategeka amaboko afashe ibyawe arekure kuko nari mfite amakota abiri numvaga nkomeye ndambwira nta kibazo cy'imyenda afite ntiyo nabona nayambara amfata ukuboko anjyana ku modoka yaparitse hanze afungura butu y'inyuma akuramo costume umunani cover umunani costume cover umunani arampereza arambwira ngo nahaswe kukwambika aya ni amakostime nakuzaniye ngo ujye wambara umunani zisanga ebyiri zibaye zingahe icumi njye nambaye ikanzu ya mushiki wanjye imyaka ibiri muri korari ahaha ko mukina nafashe ya makote ndayamanika mbwira imana nti mana amaboko yarafashe imyenda yanjye arayirekuye iby'iyo myenda ntago nza kubitindaho kuko mu bintu nasengeye imyenda amaboko iyo utari wasenga amaboko afashe ibya wabirekure ni ukuruhera uhera mu mwenda umuntu yakureba akakumenya kubera kutajya uhindura pe ibyo makote sinza kubitindaho imana irangije irambwira ngo nzakwambika uranejeje umwaka wo hirya washize nagiye mu iduka kugura costume kuri Noheli ngiye kumva n'umuntu ngoza kubitugunda ndahindukira ndamureba arambwira ngo uri Boniface nti kubera iki ati nyankubona kuri YouTube ntaho ni waba wibeshye ahita afata telefone akandaho ati uyu si wowe nti yego ni njyewe atuje gukora iki hano nteje kugura ikote ati baguha irindi nti nibarime amaboko afashe byawe abirekura kuwa kane w'icyumweru gishize ndahantu nicaye ndi kunywa agakofi mbona telefone irampamagaye ati nitwa Jacques ndi umutayi ndodera mu isoko rya Nyarugenge ngwino nkubwire ndahagera arambwira ngo hari umuntu umpaye nimero yawe uranyemera ngo ufate mezire amfata mezire dore ibyo bandodeye amaboko yemwe amaboko afashe mu rukerera ngo ahingutse mu marembo urumva nyirabukwe ne wera ryamiye amajanja avuga ati mana bicemo mana ugira icyo ukora ngo rusaba arahingutse umukecuru ati rusi we bite rusi yakoresha imvugo y'iki gihe yabwiye umukecuru ati mukecu wakoze umuti hahiye wakoze umuti mukecu wakoze umuti arambwira ngo byageze bite mwana wa 2004 umuntu yampaye amafaranga arambwira ngo ugere kuri patalo y'ibihumbi bitanu ndebye nibuka ko iwacu nta muntu ugeze kugura ipataro y'ibihumbi bitanu ndagenda ngo uri icyatanu y'abakobwa karande si ikintu y'umutuku ipataro y'umutuku y'abakobwa
bampaye bitanu nguzi cyatanu musagure bitatu na tanu ubu dufita abantu hano umuntu akurebo yareba taye yawe kumeza akaguhimba 60 ngugura ikanzu y'ibihumbi 60 ukagura amaburuza 7 ibi bintu mwihaye karande nguri pataro cy'atanu bampaye bitanu ku cyumweru nza nayambaye ngo nemeje iteraniro y'umutuka itagira umufuka itagira aho bambarira umukandara turahimbaje dusohotse umusore umwanjyana ku ruhande arambwira ati se ko wambaye ipataro y'inkobwa oya ati niyo abakobwa ati nubona ko itagira umufuka ati nubona ko narapfegezo ry'umukandara ifite ndavuga ntabwo igitangaza kiraguye 35 nayariye icyatanu ndagihombye karande yuko iwacu nta wambara neza irankurikirana yarandetse reka ngera i Kigali maze gukora ubukwe 2013 umuntu ampereza 2025 arambwira ngo ugende ushake inkweto nziza kuko yarabongeye inkweto nambara ugende ushake inkweto nziza uzajye wambara 2025 arambwira ngo ziba kumuteremuko aho bita kwanda amagi ndagenda njyayo ngezeyo ifoto yari yayimpaye ndayireba nshyira nyiriduka n'inkweto iri arayinyereka ntigura ngahe ati niziya zigaba ngo ibiciro ni 2025 ntiwasenga ngo 2023 ngo nsagura ngahe karande arambwira ngo ntago bikunda ndasoka amaduka yose ndayazenguruka ngabanyisha muraho bankuriraho n'igihumbi ku mugoroba ndamanuka ntashye ngeze hafi yaragarete manuka nkubita n'umusoro utwaye ibikweto ku giti ari mureke mbabwire karande siki ndeba muri bya bikweto mbona inkweto ijya kuforma nka yayindi mpita mbaza umusoro kuzicuruza nti iyi nkweto nangahe ati izi nkweto ni cagwa zirahenda ati ni 30 wahetse ngo 2023 ati amacye ni 28 ntewe ya ni 2023 rwose ati ni ukundi kuntu ikomeye ni waretse nkagwa na bitatu ati basezana na 4 muha 2024 ngo nsagura ngahe igiho mu rugo mu gitondo ngezeho nagiye kuziranga sanga ntizisa ngiye kugushima mwungere mwiza haleluya kubw'uko ariko wabishimye sina ryawe ryubahwe impano watanze mu muryango ntawera nkawe wa papa Beni na mama Beni ukaba umwana turabigushimiye haleluya ubutumwa duhaye wadukoreye ibikomeye natwe turishimye wadukoreye n'uyu munsi wakoze ibikomeye n'ejo wakoze ibikomeye n'ahashize wakoze ibikomeye imyaka yatambutse wakoze ibikomeye wakoze ibikomeye mu bana b'imiryango wakoze ibikomeye mwebwe mwana wakoze ibikomeye turanezerewe atukuzwe Yesu turanezerewe iri jambo ribaye ubuzima bwacu turyakiranye ubwuzu turyakiranye kwizera wakoze ibikomeye ntiwadutanze waratwimanye wadukoreye ibikomeye reba basheka deba warakoze mwana wakoze ibikomeye amaso yacu yarabyiboneye amatwi yacu yarabyumvise wakoze ibikomeye ibirenge byacu yadukoreye ibikomeye natwe turabireba turabibona turabyumva turabyusa unyemerera uyu munsi ubwo wakoze ibikomeye twiteguye ko n'ubundi ugiye gukora ibikomeye kuko ntiwabikoze ngo bisigare hariya n'uyu munsi bikore mwana bikorera ubwoko bwawe bikorera aba babyeyi bikorera aba bagabo bikorera aba basore bikorera aba bakobwa bikorera itorero bikorera imiryango bikore bikorera igihugu cyacu bikore bikore ibikomeye bikore ibikomeye kora ibikomeye ntabwo ukora ibyoroshye kora ibikomeye ntabwo ukora ibyoroshye kora ibikomeye byoroshye bikorwa n'abantu komeza mwana umugaragu wawe agiye kuvuga uvugire muri we maze umwuka w'imana no gukomera kwawe bikomeze biganza hagati muri twe tugukomeye amashyi tugushimira kuri hagati muri twe mu izina rya Kristo Yesu amen amen biriho byinshi biracyariho ibyatuma tuzimbere Imana dushima nubwo twaba tunyura mu Ibyinshi byatuma dushima Nibuze nshuti
imana ibifite isubizo subiremo biyo biracyari